mwaikaze na none kuri Banse de Life TV. Wino wa mwanya ngeza mumenyereye twageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwimuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda uruta kwivuza. Urakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese. Ukuntu mukomeza kwa natwe n'ukuntu mudushyigikira. Abantu mukomeza kutwandikira abatubaza ibibazo, abaduha inyunga neze mu buryo bwose, abadukorera comments, abantu mudukorera like, abakora share, abakora subscribe, n'ukuri ni inkunga ikomeye mwa muduhaye. Kandi nkomeza no kubasaba kugira ngo mukomeze musangize ibi byigisho abo mubona byafasha. Kandi mukorera like na kibazo. Mubasha no kutwandikira mukaduha comments ibitekerezo mwaduha cyangwa se ibibazo mwatubaza. Turabashimye kandi. Reka dukomeze icyigisho cy'amabanga y'urugo. Tugiye kohera hamwe ibintu bigera kuri bine bitagomba kwinjira mu buriri bw'abashakanye, bitagomba kwinjira mu cyumba cy'abashakanye. Ni ibintu bine abantu benshi batajya batekereza cyangwa se badaha agaciro. Ariko nyamara nuzibona ukabona ukoze kimwe muri ibi ngibi, uzamenye ko urimo urakurura imbaraga, umwuka mubi mu rugo rwawe, kandi ntabwo ruzaramba iteka. Uzazana umwuka w'icuraburindi, uzahorana igihu na byishimo bizongera kuba muri urwo rugo. Ibi bintu nibirangwa mu rugo rwawe. Mugabo, mugore, mubyiteho kandi mubihe agaciro. Ni ibintu igihe cyacyo cyose ibintu bikorwa mu cyumba kibanga, mu cyumba cy'abashakanye, ubugomba kwibaza ese ibintu ngiye gukora ni byiza? Ni ibintu byemewe biranzanira imbaraga ku mubiri no ku mutima no ku mwuka? Ni ibintu bibasha kungura uwo twashakanye? Ese ibi bintu twembi tubyizera gutyo, turabyumvikanaho tubikore uku nguku? Rero ibi bintu mugomba guhora mubyibaza kugira ngo murwanye imbaraga umwuka mubi wose wabasha kubindirira, kugira ngo utume murushaho kuba mutishimye. Mwibuke neza ko amabanga y'urugo agomba kuzana umunezero. Iyo bigezeho rero azana imubabaro, ntabwo biba ari byiza. Ikintu cya mbere, mugabo ngira ngo uha agaciro iki kintu, mugore ujya agaciro, uramenye umwuka wo gufata ku ngufu uzarangwe mu cyumba cyanyu. Hari abagabo baba bafite ukuntu bakoze, imisemburo yabo irakora neza, akifuza gukora amabanga y'urugo buri munsi cyangwa se inshuro nyinshi ku munsi umwe. Nyamara umugore we ntago bimurimo, abasha kuba ari uko atabishaka cyangwa se mo kimwe arananiwe cyangwa se mo kimwe nabu. Mbese n'umubudamu ukunda kugira ubukonje mu mabanga y'urugo, mbese utarasobanukirwa n'icyo amabanga y'urugo amumariye. Rero mugabo n'umufata ku ngufu. Repu ni kizira mu bashakanye, umugore wamufashe ku ngufu bitamurimo, kugira ngo ukemure ikibazo cyawe umuhaye umwuka mubi wo kutagukunda no kutakubaha. Uzasanga rwose uko yagufata gatongera kubigufata. Rero bagabo mwitondere iki kintu. Abadamu benshi bajya bandegera bambwira yuko bafite ibibazo byinshi mu mabanga y'urugo uko abatware babo babafata ku ngufu. Uramenye ntuzigera ufata umudamu wawe ku ngufu, ahubwo mufashe, mushyiremo umwuka mwiza, mushyiremo imbaraga y'ubushake, mushyiremo ikintu gituma amarangamutima azamuka wakwifuze ku giti cye, kandi yakwifuje ibintu byose bigenda neza. Ariko numuhora umuha ibihe bigoye, ibihe bibi, ukamwangiza mu bwonko, ukamwangiriza mu mutima, ntabwo azakwifuza. Rero ingaruka yo kutakwifuza ni ukuzamufata ku ngufu. Nubona umugore wawe wamufashe ku ngufu, uzamenye ko urugo rwawe ruhiye, rurangiye, ko rurimbutse. Nta mugore n'umwe ahava akagira yishimira umugabo umufata ku ngufu, kuko akenshi umufata ku ngufu bitewe n'uko hari ibintu byinshi byiza uba utarimo kumukorera kugira ngo nawe igikorwa kimujyemo akigire iki. Bagabo mwitonde, niba uzi neza yuko ufite umwuka n'imbaraga byo gufata umugore wawe ku ngufu, urimo urikururira iki imyuka mibi mu rugo rwawe? Kandi n'urugo rutazarangwamo amahoro, n'urugo rutazarangwamo urukundo na byishimo uzigera ubona. Uzarangiza ikibazo ako kanya, ariko ikibazo nticyawe nikimara kurangira, n'ubundi ntabwo uzabuhaze kuko utazongera. Bivuze rero ngo umugore wawe nta kizere azakugirira, ntabwo azagukunda, naza kwitaho rwose, ahubwo nyine uzabuzanya umwuka wo kumufata ku ngufu buri gihe.
kandi mubyibuka yuko gufata ku ngufu ko ariko kose yaba ari umugore mwashakanye bihanwa n'amategeko. Rero utazikurira umugore ngo umurakaze umusaze akurege kumufata ku ngufu, usange birakumwaje nk'umugabo. Rero kwirinda biruta kwivuza. Ni byiza yuko wiga gufata neza umugore, ukamugira incuti, ukamugira umukundwa akazi, ukamukundwa akaza rwose kuyo kigiye cyose aho uri hose abagutekereza. Kandi impamvu iki kintu kitaza kubera neza umugore nuko yako kiba cyamukomerekeje nyine, ikomeretsa umubiri wiwe, myanya y'ibanga yiwe irahashengekera, irahashengukira, noneho n'umutima we ukahababarira. Nitondere rero ikintu cya kabiri. Hari abagabo nabo bagira imico mibi. Ibi bintu wenda ntibabikora mu cyumba kibanga n'umugore, ariko umugabo agasohoka akajya mu gushaka abandi bagore, akazibona aryamanye n'abagore barenze umwe, cyo twita threesome. Nuzibona uryamye hagati y'abagore babiri bose murimo gukora amabanga y'urugo, none sinabyita, sinzi niko nabyita, n'ubusambanye ni ikintu kirenze. Cyangwa se wowe mugore ukazibona wacinye umugabo ukajya kuryamana n'abagabo barenze umwe, murimo murakurura iki ikigirwamana cy'ubusambanyi, murimo muragikurura. Noneho n'ikindi nanone, ibi bintu birakokama kuriyo kimurugo nagongera kunezerwa umugabo umwe cyangwa ku mugore umwe. Ibi bintu rwose mubihe agaciro. Ni n'abantu bagera mu bihugu runaka ukumva rwose abantu barabiganura ko ari ibintu rubira aho ngaho, mu mafilime murabibona, ukumva mu mafilime rwose abantu barimo barakora discussion cyangwa discussion kuri icyo kintu cya threesome. Kuba umugabo aryamanye n'abagore babiri bikwambura imbaraga y'ubwenge no kwitegeka. Rero niwibona iki kintu cyakuziye uzamenye ko urimo gusenya urugo rwawe kandi ntagaruriro. Ikintu cya gatatu, nuzibona urimo gukora ubusambanyi wazanye umugore mu buriri bw'umugore wawe, uwundi mugore yaba ari umukozi wawe wo mu rugo cyangwa undi mukobwa wakuye ahandi, menya ngo uzanye umwuka w'ubusambanyi mu rugo. N'umwuka ubasha kukokama, ukabasha no kokama n'abana bawe. Nuwibona wowe mugore waryamanye n'umukozi wawe w'umugabo aho mu rugo cyangwa se ukazana abandi bagabo umugabo adahari, menya ngo n'umwuka w'ubusambanyi urimo gukura muri urwo rugo, uzawukura no mu bana, uzasanga nta kintu uzunguka. Rero kwirinda biruta kwivuza. Uca inyuma uko byamera kose ni ikizira. Ariko noneho harimo abagira umwuga akumva ko kubikora mu buriri bw'uwo bashakanye n'andi kibazo. Rero iki kintu kitwa ubusambanyi mu bashakanye ni umwuka mubi, ni ikizira. N'uzibona wakoze icyo kintu uzamenye yuko urugo rwawe ururangije wenyine ubwawe. Uzaba ukinguye umuryango kugira ngo imyuka mibi yose izemo, izana amahane, izana amakimbirane, izana intonganya, izana ibyo bintu byose by'uburaya n'ibiki byose, noneho uzasanga urugo rurarangiye. Ikintu cya nyuma rero, nuzibona mu rugo rwawe uzanamo amafilime pornografike, ugasanga urabireba buri gihe nubwo waba utabirebana n'uwo mwashakanye, ukajya wihengeka wonyine ukabireba, urimo urakura umwuka mubi aho ngaho. Uwo mwuka mubi w'ubusambanyi uzakubata, kuko igihe cyose uzaba utari kumwe n'uwo nguwo mwashakanye uzikinisha cyangwa se ujye gushaka abandi. Ni ibintu bikurura iruba ry'ubusambanyi. Rero bagabo bagore mwitondere iki kintu. Noneho hari n'abakora agashya rwose bakicasi bakabirebana. Ibintu muba mureba bari abantu babikina ni abantu babishyuwe, ntabwo ari abashakanye baba barimo babikina. Bivuze rero ngo ubu mubiri uko bawukoresha n'ibyo bintu banywa kugira ngo babashe kurezisita igihe kinini, mwebwe siko muzabikora. Ni ibintu bibi, ni ibintu bitemewe, ni ibintu byangiza. Umuntu agahora ashaka gukora amabanga y'urwo buri kanya, iruba ry'ubusambanyi rikabyuka, ugahora wifuza umugore w'iwawe wamubura, ugafata uw'abandi cyangwa ufata n'abana aho ngaho bari aho mu rugo. Niba ari uri umugore ugahora ufite iruba ry'ubusambanyi ugakurura abagabo b'abandi, ukajya ubikundishwaho mpaka ubashyize mu buriri, bakururiye mu buriri, ugasanga ibintu bigenze nabi. Rero inshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza. Ibi bintu uko ari bine mu byitondere. Aho ingo zirimo zisenyuka uyu munsi cyangwa se abantu mutumvikana, murebe ko kimwe muri ibi bintu mutagikora mu rugo. Urebe niba udafata umugore wawe ku ngufu cyangwa umugabo wawe. Urebe niba utaradutswemo n'ingeso yo kuryamana n'abagabo babiri uri umugore cyangwa se n'abagore babiri uri umugabo.
n'umwuka w'ubusambanyi urimo gukurura mu rugo kandi uzagera no kubana. Urebe neza niba udafata uwo mwashakanye ku ngufu, urebe niba utajya guca inyuma nguza n'abagore n'abagabo mu rugo cyangwa se ubasanga iyo bari. Niba ufite umwuka wo kureba amaporunografi arakwangiza. Inshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza. Ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze? Yacyari muri comments. Niba mushya kwica no kora like, ba subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe. Igice cyo kwana namwe mwana ya dohote w'impuhwe naho ubutaha kuri video ikurikira. Bye bye.